uti ribu ntibyinjiremo ariko warangiza ukavuga ngo wasigaye bishobora kumuteza buretse buretse kugeza igihe habayeho intambwe zo kwinjira mu cyaha yego nibwo ribu yatangira kubijyamo kugeza iki gihe biracyari ibintu biri mu myizerere kandi myizerere y'abantu ni ntavogerwa itegeko shinga rirayiproteje umuntu niba yiyemerera ko akorana n'imyuka y'ikuzimu akaba afite n'abayoboke ubona ari kusakuma hirya no hino nanjye bwanjye mba ntarinjiramo ribu yinjiramo itese ugiye guhitamo rero kuri mikoro navuze ibintu bisitaza madame wa Théogène yego namubonye arababaye uriya mudame nuko arababaye pe kandi koko igihe cy'umwaka ni kinini cyane atabona agahembe kirego cyakirwa ubwo rero abantu bavuga ngo Asiya yanze kurega Rwema ngo Asiya nabaha uburenganzira bagende babyikorera kanguyaho wari usinziri ubwo dufata umwanzuro kuri ino nkuru we n'umutima wawe murahamanya ko ntacyo ugomba kwishinja wakoreye Asiya cyamugeza ku rwego rw'uko yiyahura yes reka nizere ko mumeze neza cyane nizere kandi ko mukomeye mushima nyagasani ariko wowe udakurikiye utameze neza ni impamvu z'ubuzima ni impamvu y'isi turimo ntabwo ibintu byagenda neza ijana kurindi nawe udakurikiye umeze neza igera abatameze neza bari mu bihe byabo nawe nta wamenya ejo bucya bucyana yandi kandi siniga tebe gatoki ibirare katubwira ko tuzebukirwa ku mirimo twakoze Rwema tugwaye ikaze murakoze umeze neza yego yego we hari imirimo ufite wakoze wakibukirwa ejo n'ejo bundi kereka nibagiranye ntabwo bikeneye ko nibukwa ngewe umuntu yibukwa iyo yibagiranye yego sibyo se kwibuka se birivuze ngo imirimo yabera izibukwa buriya rero ntimukumve inyuguti yego mujye mwumva ikiri mu nyuguti mo hirya kwibuka yego tayari ntabwo wakwibuka hatariho kwibagirwa yego ese Imana iribagirwa tujye mu nyuguti yego Imana iribagirwa irinda yibuka iba yibagiwe tujye mu nyuguti rero ahubwo byaba byiza tugiye mu mwuka ahubwo mu mwuka rero birahita bitandukana n'imyuguti wese ujya mu mwuka mbuzwa n'iki mbuzwa n'iki nzi uri umuhanuzi oya hari uwo wigeze wumva nahanuriye oya none kuki umbajije iki kibazo ni uko wari umbwiye ngo ujye mu mwuka none se kujya mu mwuka bisaba ngo uhanure oya wapi buriya nzi ko umuntu ujya mu mwuka wese ahanura ntabwo ari byo mbizi nabi ubizi nabi birashoboka ujye usoma bibiliya neza witonze yego nabyo ndabimenye umwuka wera ntabwo abera aho guhanura yego iminsi myinshi rero ni myinshi byo ntabwo twaherukanaga ariko ndabona nta kibazo rwose ko nagusize kubwire kimwe mu byo umwuka wera adukorera yego aratuyobora yego sibyo mubwire ikindi yego aratwigisha yego aratuburira araduhugura aradutesha aradukebura atugira inama yego aranadufasha ndi kukubwira byinshi byinshi yego biriya byo guhanura abantu babibeshyera ko ari iby'umwuka wera byose siko biri ndetse ibyaba iby'umwuka byaba ari zeru n'ibice runaka ukabona washyiraho umubare ugashyiraho pourcentage mwese biriya byo guhanura aho byuta iki ariko ubundi wemera ubuhanuzi ubuhanuzi ndabwemera hari ikintu bari baguhanura cyasohoye cyasohoye iyo batagihanura se ntabwo cyari gusohora ubundi bavunikiye iki babihanuriye iki ngambara ndwaye inkorora ubundi bavunikiraga iki babihanura we ko babigwaniraga ukabumva ukabatega amatwi ntabwo ariko iyo nguteze amatwi urumva yego ntabwo buri gihe mba nguteze amatwi biba bimeze bite
ubuse singuteze amatwi cyane ntiwibwire ko buri gihe nguteze amatwi yego niyo mpamvu ndi kucarenjinga ibyumbwira yego eh eh ntabwo umwuka wera rwose niba ibi byo guhanura ari iby'umwuka wera cyazaboneka inyuma y'ibindi byose muri fonction zose z'umwuka wera kuri list cyazaza inyuma y'ibindi byose eh ibyo nakubwiye nibyo by'ingenzi yego ariko kuki dukunda abantu muri rusange kuki bakunda kumenya ibyo abantu babatekereza kurusha kumenya ibyo babitekereza kuki nta muntu ujya witekerezaho nyine agashaka kumenya ibyo abandi bamutekereza icyo kibazo kiragoye kiragoye ariko kuki kigoye kiragoye kuko mpise njya mu mwanya w'ibyo ntekereza ku bandi nsanga ntabyo nta kintu njye njya ntekereza ku bandi navuze ariko hari buretse wumve yego ndi guprocessing ibintu wavuze yego kubera icyo abantu batajya bitekerezaho ahubwo bagatekereza ku bandi bagashaka kumenya icyo abandi babatekerezaho niko navuze uravuze ngo hari ibintu ntekerezaho noneho ubwo urambajije ngo kubera iki ntamenya ntitekerezaho ashaka kumenya ibyo wowe untekerezaho utambeshyeye nigeze ngira icyo gitekerezo na gakeya cyo kumenya ibyo wowe untekerezaho ariko se ko mbarije abandi ni ikibazo ntaragera ku kibazo ubarije abandi turaguheraho mu gihe cyose tumaranye wigeze ubona nshaka kumenya icyo ntekerezaho ntabwo byifuje kuba wabimenya hari banjyewe rero benshi hari banjyewe benshi sibyo ni ukuvuga ngo wajeneralije kandi wirengagije ko mpari hari n'abandi tumeze kimwe benshi yego wabuzi cyangwa utanabazi ariko nanone uzi impamvu mbitwaye mu buryo se hari igihe njye mu gutanga ubusobanuro bwanjye nshobora kumenya nshobora kwifuza ko abantu banyumva ariko njye ntajya niyumva hari igihe abantu benshi nanone dushaka nyine umuntu agakenera ko abantu bamwumva ariko atajya yumva yiyumva we nkawe ryaba ari ikosa rikomeye ubundi umuntu ukwiriye kuganira nawe bakajya impaka bakemeranya cyangwa ntibemeranye ariko hakagira ikivamo ni hagati y'umuntu we ubwe nawe kuganira nawe ubwawe byicwa rero nuko abantu batagira uwo mwanya nta nubwo bazi n'akamaro kabyo buriya kugira ngo ube muri iyi si neza wigendeho neza nuko waba uhora ugirana ikiganiro nawe ubwawe kenshi communication interne indi communication y'ingenzi ukaganira n'umuremyi wawe ariko angeye hari agatabo ndi gusoma na dusomye ari tubiri ariko kamwe nasomye byaganishaga ku rugo hari agatabo kitwa iwawe n'uwawe yego urakazi oya ni agatabo ka kanivesiti imwe mu Buhinde bari bari kuvuga bagendeye ku mibanire y'abashakanye abenshi baravuga ati impamvu ingo nyinshi zisenyuka nyine babanza gusobanura ibintu byabo bakatubwira bati impamvu bahereye kuri social media YouTube cyane cyane ni umushinga w'abanyamerika imyaka 60 iheze cyangwa se ishize nibwo yatangiye YouTube niho bari bafite uwo mushinga wo kwitangira sibyo iratangira ariko ku isi yose icyo bahuriyeho ni kimwe ubona umushinga w'abanyamerika icyo bahuriyeho ni kimwe kandi bakagisanisha cyangwa se kikagira aho gihurira n'ubu bushakashatsi bukorwa ku nyamaswa muzi ko ubushakashatsi bwinshi bukorwa ku nyamaswa n'ubukorwa ku bantu icyo buhuriyeho ni kimwe ubushakashatsi bwinshi ku isi kubera satani bo bahita bazamo na religio ubushakashatsi bwinshi ku isi ntabwo ari ubukora ku mitwe y'abantu cyangwa se mu bantu bafite ibibazo mu mitwe ahubwo bukorwa ngo ku mibonano mpuzabitsina hanyuma rero ngo umugabo akabigenderamo ate n'umugore
mu ngo nyinshi kubera ibibazo biriho ntawe ugira umwanya wo kwitekerezaho iyo ageze mu rugo uko asanze ibintu ni kahita bitwara nta kundi kubitekerezaho ariko icyakabaye cyiza ni ugutekereza kuri buri kintu cyose yego ni naho hazira mu bwenge na filozofi yego gutekereza kuri buri kintu cyose ukakibazaho ibibazo bishoboka byose ndetse niba bishoboka ukabibonera ibisubizo wabura ibisubizo ugahita ujya mu bushakashatsi nicyo gikwiriye rero ni abantu bakeya bafite n'uwo mwanya wo gutekereza gutekereza gusa ubwabyo ni ikintu cy'ingenzi mu bigize umuntu cyaburiwe irengero bikangiza iki byose byose ushobora kudakora ikigombye igomba gukorwa bitewe n'uko wanze gutekereza ushobora no gukora ibidakorwa bitewe nanone n'uko wanze gutekereza gutekereza bifite akamaro kanini cyane niyo mpamvu ubuzima budashoboka hatabayeho ikintu gikomoka kuri iyo nshinga yo gutekereza aricyo igitekerezo cyangwa ibitekerezo noneho dusigaye dufite abantu se batuzanira ibintu kw'imihanda twise imihanda twamara kubyakira tugasanga babituzaniye batabitekerejeho batitekerejeho ngo banatekereze kuri batuzaniye icyo tuba dukoze tuba tubitekerejeho yego ntabwo twageraho dufata iyo ngingo tubone ko ari ibyo banatuzaniye batabitekerejeho tutamaze kubitekerezaho yego ni ukuvuga ngo twe tubifata gutyo turi mu mwanya mwiza kuko tutamira bunguri ibyo duhawe byose yego ubwo twe turi mu rundi ruhande turi mu mwanya mwiza mu rundi ruhande hari abahita bafata bakamira nyine abo rero ni babi cyane baranagana habi bagana habi bate none urumva iyo umuntu akuzaniye igitekerezo cyo kwiyahura nawe ugahita wiyahura aho ugananiye ni ukwiyahura none se urumva ari heza nyamara bakizanye ukabanza ukagiprosesinga ntabwo wafata wavuti nyuma yo guprosesinga ibi bintu bambwiye nsanze yego bityo rero nyuma yo gusanga icyemezo ni iki simbikora yego ntabyo nkora ariko se wowe hari icyubahiro cyangwa se hari agaciro ujya uha generasiyo uko zihita uko ziza n'uko zihita hari agaciro ujya uha cyangwa ukabiha icyubahiro cyabyo uri kumva generasiyo ya Rwema hari ibyo atakoraga ari umusore ariko iyo yari generasiyo generasiyo ya Albert hari ibyo bakora ari abasore tutakoze ariko bikambera urujijo urabyubaha kuba ari muri iyo generasiyo yabo urabinenga wowe bitwara ute hari ibyo ntwara nabi nyine mbona bigayitse hari bityo nkabicyaha hari n'ibyo nshima byinshi yego kamemu ntabwo ngaya gusa hari n'ibyo nshima byinshi ku buryo uhita wifuza kuba umusore nawe yego nuko nyine ndi mu cyiciro cy'ubusore bw'ubusaza bwanjye ntashaka kuva yego kuko buri cyiciro kigira uburyohe bwacyo ariko n'ububi bwacyo ububi bw'ubusore ni ubuhe ububi bw'ubusore ubusese umuntu ntakuramo amakosa menshi buriya none se iyo ijambo ry'imana rikubwiye ngo ntugahinyure ntihazagire uhinyura ubusore bwawe yego riba rivuga iki ni uko rigutesha muri icyo gihe cy'ubusore bwawe kujya muri ibyo bibi erega umuntu ajya mu bibi kuko yabihisemo si uko ibyiza atabireba kandi icyoroshye cyane ni ukujya mu bibi ariko kugira ngo ube intwari yego intwari cyangwa intwarane ukahitamo kwibabaza ureka ibyo bibi ukagoma mu bice byiza yego niba biri ahangaha nza tuba tuganiriye na Rwema namubazaga ibibazo ariko nifuza kumubaza umuntu bibangamiye yihangana ashobora kuba ngo ariko ngo nk'icyo gihe cyose gishize ngo ubwo mwaganiraga iki kandi akabyandika muri komantere we umwanya we rero uraza gutangira bishobora no kurangira nta mwanya abonetse abonye twebwe iwacu ku rusengero ahantu nsengera hari umupasita umwe twita Zed iyo yayoboye gahunda aba ati
aha ngaha ni ugufashwa gusa nta muntu n'umwe watahiraho adafashijwe n'udafashwa no guhimbaza ntufashwe n'ijambo ntufashwe n'amashimwe ntufashwe n'indirimbo amatangazo aragufasha hari abantu rero tugira bafashirizwa mu matangazo urumva n'uyu nguyu nakurikira ikiganiro cyose ibi bikaba byari murambiye hari aho ari bugera afashwe yego ntabwo ibyo byose ntabwo yavira ama reka tujye kubifasha abantu nibiraga barabafashije ugire nari nzi ko wanyumvise nabyumvise nje mu ruhande rumwe hari abafashije abafashijwe ibyo tugiyemo wibwira ko ari byo bifasha abantu hari abari bubyinubire buriya yego nabyo birashoboka ariko buri muntu wese arakuramo ikimufasha kiraboneka byanze bikunze yego uko byagenda kose kiraboneka ikimufasha yego rwema ku minsi yashize nagiye mbona byinshi byacacaye ku mbuga nkoranyambaga sinagira umugisha wo kuganira nawe ngo dukeshe tunacyahe hari bibiri ivuga guhosha gucyaha gutesha ni ibintu bisa gutyo no guhana no guhana no guhugura no kuburira no kuburira hariya polisi yo ntifitiye iyo slogana yose ntibiko nayo irabikora ariko irakesha igatesha ikanaburira byose haje kuri social media umugabo aho ati nge ndi muri timu yabanyoye amaraso ya Theogene turamwica burundu aragenda rwose ati niko kazi twakoraga gukoza kureba abantu tukabajyana avuga n'imazina y'abantu bagiye baza kureba avuga rutasirengo yabananiye nk'akantu katangaje abantu ngo Pastor Claude we ikuzimu baramwemera Pastor Claude asengere kugira ngo ibyo bintu bibe atari byo kuko uwo ikuzimu bemera aba ari uwabo uri kunyumva urumva naho misempera kuko niho bintereye ubwoba yego niba Pastor Claude ariko akurikira iki kiganiro akaba yarani ariko se ko bashobora kuba banamwemera kuko hari ahandi mbonye ndimo nza bari kuvuga ngo bari ngo yakoranye ikiganiro n'uwo muntu tayari urumva se ngo ntubyumva nyine hari igihe tujya mu nzira mbi tutabizi tutanabishaka ukaba waganaga irwamagana rwose ukaza kwisanga uri icyangugu ukahora wibaza impamvu utaragera icyangugu none irwamagana kumva ugashiduka bakubwiye ngo uri icyangugu ibintu byambayeho muri 2008 navaga i Kampala nje i Kigali ntanguranwa n'amasaha koko kubera yuko saa tatu z'ijoro umupaka barawufungaga imodoka nyiha umuriro koko nyiha umuriro ndaza ngeze mbarara hari sitasiyo abantu bakunda kunyweraho amavuta nanjye nongeraho mparikaho nongeramo njya no kugura utuntu muri alimentasiyo urumva nuko ndaza ndishyura maze kwishyura fuel njya mu modoka ndongera nyiha ikiboko kumbi hari imihanda ibiri umwe w'iburyo nibona ari umwe w'ibumoso nibona ari kunyuramo nkunyura iburyo gutya rwose kuva kuri sitasiyo y'itipasukamo kabiri nge ninyurira uw'iburyo nashidutse nibaza impamvu ntari kugera ntari no kugera ntungamo byibura isaha imwe n'igice amasaha abiri kuva mbarara ugera ntungamo biba bikunze no nkabona ukuntu ndi kwiruka umuvuduko ngenderaho nkabona sindi kuhagera ndakomeza ndagenda kama mbaye mbaye cyangwa umwe nuko ndara nambutse saa tatu zirageze sindagera ku mupaka habaye iki ntangira kwibaza icyabaye noneho mbuze igisubizo nagomba kubaza abantu rero sasa ndagenda mparika ku gasantere barambwira baturabura gato cyane ngo ugere kasese uranyumvira ngo haraburaho gato cyane ngo ugere kasese Kampala nari ntarayimenyera neza urumva kuyinjiramo byarankundiraga noneho mu kuyisohoka bikaba ikibazo nashobora no kumara umunsi wose ntarashobora gusohoka mu mujyi wa Kampala nadukana mayeri rero yo kujya mfata
umutwaro umutwaro ntabwo ari umuzigo mu kigande nkuko tubivuga twebwe tubizi ahubwo ni inoti y'ibihumbi 10 nkafata uwo mutwaro nkahereza umuntu wa bodaboda na ni moto za zibugane niko zitwa yego agaparikiye akaza tukicarana mu modoka nkamubwira ngiye ndashaka tugendane bitewe n'ahantu ndi kugeza tugeze mu muhanda bita Masaka Road nuko akagenda ambwira ati kataha tukagera ati rero iyi rompu ubona yitwa iyi rompu ureba yitwa Kibuye tukava Kibuye se ni Karongi atoya ntabwo ari Karongi ne ni hano Kampala mu mujyi tukanyuraho ngaho ati aha hitwa na Tete tukaza tukakomeza tukagera ubwo tugeze na Tete tuvuye ahitwa Mundeba agenda nsobanurira Mundeba nkamva ni Mundeba se ni kiramuruzi se nkabihuza n'ibyo wacu atoya ntabwo ari kiramuruzi hano hitwa Mundeba tukagenda tyahitwa na Tete nuko ati yirompwe rero ubonye nini nanone iyi yitwa Busega uyu muhanda w'iburyo ujya Mitiana yego noneho twawuta tukaza uyu niho Masaka Road ati rero uyu niho Masaka Road ngugejeje aho twa ati umutwaro wawe urarangiye sibyo yego Masaka Road mbazi yuko ndi buyivemo mfata Mbarara Road nkava Mbarara Road mfata Kabare Kabare nkafata Katuna hambuka nkataha I Kigali sha maze rero ubwo Mbarara rero byarancanze bitewe na pressure yuko uri kwihuta ndimo kwihuta ngo saa 3 zitangereraho nisanze ikasese hafi na Kongo ubwo ndaraho ngaho nyine biba birapfuye birapfuye buracya nkora urundi rugendo rugaruka urumva rero birashoboka no muri ibi wambwiraga ko abantu bibwira ko bari mu nzira yagakiza yego bamwe barabizi neza ko ntayo barimo abo ntacyo bitwaye oya hari abantu babizi neza rwose pe ko batari mu nzira yagakiza ko umugabane wabo ari mu nyanja yakumuriro n'amazuku kwa Satani abo ntacyo batwaye nta kibazo na kimwe gihari ntacyo bahomba nta n'ikibyo nta kibazo icyo bakora cyose hari abandi bantu rero babizi neza nta no gushidikanya na gato ko bari mu nzira yagakiza nkanjye urumva yego hakaba umugabane uteje ibibazo rero nudafite aho ari hazwi aho uratekereza ariko njye mu gakiza njye kwa Satani mperere hehe yego nta ruhande baherereyemo na rumwe babireba byose uko birebeka amahitamo yarabuze urumva nicyo kibazo nibyo biteje ikibazo noneho rero abo bantu bo babiri ba mbere navuze sibyo aba babuze uruhande bahereramo babiri ba mbere navuze bose barakoreshwa bakoreshwa n'abami bakorera yego abari mu nzira y'irimbukiro bakorera Satani kandi arabakoresha rwose pe buri wese mu bushobozi bwe cyane rwose buri wese mu bushobozi bwe no mu mpano afite ariyo kuririmba ariyo kubyina ariyo guhanga Satani arabikoresha neza kuko azi neza kufite iyo mpano yewe atanga n'impano aranazitanga n'Imana nuko hanyuma bombi abo batware barwanira kunyaga buri wese ashaka kuroba n'ushaka kuroba Imana ishaka kuroba ariko Satani yego Satani nawe ashaka kuroba ariko Imana nuko bimeze eh noneho kandi Imana nayo ikavuga ati ndarwana none Satani we arwana ku bantu be ku buryo atashaka ko Imana igira n'umwe irobamo noneho ku ruhande rw'Imana hano ni mu mudendezo buri wese akora uko abyumva waguma hano ni uburenganzira bwawe no kujya hariya ni uburenganzira bwawe nta umudendezi ariko Satani haba hariho n'uruzitiro n'amahwa n'umuriro n'iki byose ku
kugira ngo hatazagira gatoroka naka kaba urumva nezagezeyo hatazagira gatoroka naka kamwe kakamuvaho kagana kuma yego ubwo babibwiwe ni nuko bimeze nabibwiwe na mwuka wera aho nta kindi njya ndenzaho mwarimu wanjye yego mwuka wera nakubwiye ko mu byo atumarira harimo no kutwigisha yego no kutuyobora rero yego ah ko wajya kuva mu nzira ujya kujya muri ya zone netre aho batagira uruhande ruri atari ko uramutsurenza uyu murongo kava hano muri side y'Imana uragera muri zone netre kandi birorohera satani kukurobamo kuroba akujyane twebwe dore nta mupaka uhari ariko reba hari ya haru ruzitiro bari abariyo hanumwe washobora atabiheshejwe na data uri mwijuru kuva muri kare ya kazitiro abyumvise namyumvise nuko bimeze abantu rero bamenye guhitamo uruhande baherera uwo mugabo rero abaye yemewe n'ikuzimu byaba ari ikibazo nibyo namubwiraga ukora badasengera kugira ngo ibyo bintu bitaba ari ukuri niba ikuzimu bamwemera tayari nyine azashake n'umwanya dusezereho kwanza ko twamaze igihe kinini tutabizi umva niba tubimenye kandi nawe akifatanya nabo uze kucyataraza kuri baraka nuko wa mwamubuze oya ntabwo mwamubuze ni gute yisanze kwa Korode ngiye kumama message nyine ko yemewe you see none baba bakorana oya statement iravuga iti harundi muntu twahize aratunanira cyane ati rutayisiri yego atari ko Korode baturamwemera umusini Pastor Korode wakwiyaruye ko niba bigishoboka bitararenga inkombe ko hari ahantu ari habi ahantu ni habi hari ahantu ni habi ndaza kureba icyo kiganiro ariko mfite amatsiko nanjye ndaza kukireba cyangwa umuhamagarire rwose atugire icyo atubwira Korode ngo ajya yitaba kuri mikoro mu kiganiro Korode aritaba amagara atubwira ntabwo njye ndi kubiprocessing yaraje twihishamo kandi kuzimu bamwe kandi bamwemera akajambo ngo uremewe uremewe none nabo bari kumubwira ngo aremewe akajambo ka uremewe si nuzi yuko ari copyright ni Korode yego urumva ugakozeho arange mukavuza ubundi umenye wigengesere uremewe washobora kugira gute wo ushobora kubona abakoze imyigaragambyo kuri YouTube biriya twita strikes yes eh ko uremewe ni sirogaye eh ni siroga none ni kuzimu ngo baramwemere kusimbo urumva mumbarize adusobanurire ntabwo byumva cyane naza kutubwira hanyuma rero biraza biteza urujijo mu bantu abantu batangira guhamagara police iri ya case na ribo ni ngombwa ko ribo yinjira mu iki kinyi case ribo ntabwo ikorana n'imyuka y'ikuzimu ribo na police ntabwo bakorana n'imyuka y'ikuzimu ntabwo rero babyivangamo ibyo bintu mu gihe byivuye kuzimu biteza imidugara muri rubanda kugeza igihe bibyaye icyaha nibwo ishobora kwinjiramo kuvuga ngo wanyweye amaraso sibyo yego y'umuntu wapfiriye muri akisita yego polisi y'ikizi nuko umuntu habaye akisita ibindi byo kuvuga ukuntu ari mwebwe mwateje ya akisita ntabwo uwo mupaka polisi yawurenga ntabwo bishoboka oya polisi ikorera mu bintu bigaragara ntabwo ikorera mu isi y'ibitagaragara ariyo si y'imyuka yego oya ariko nase ntabwo ubona ko babiteje ikibazo muri rubanda ikihese iki nta kibazo ubibonamo wowe nta gihari rwose kirihese ntagubona ko bishobora guhungabanya umuntu wabuzuwe byamuhungabanya ariko ntacyo bitwaye alo we simbizi Imana nibizi hanyuma rero ndi mu kiganiro na Rwema Rwema aremewe
aragende ikuzimu koko bamwemera ati asenge aya wo bateke ikuzimu se ikuzimu ni numba y'umuntu wese apfuye utemerwa mu butaka wese ntazapfa eh we wishimiye ko bakwemera none so na guza na kunupfa bazagushira hewo cyamaye ariko ubwo iyo mite guteze korode ari kuyumva yewe akundi ubwo yatakaye mu neza neza ngi ntago bazakiri kuzimu bazagushira hehe mu bazagushira ku ijoro n'upfa uzahambwa ku ijoro bize ko we bakwemeye karutarapfa aya biya no guteka mutwe nakwemera kwemera furiya yagiye yo yaramo eh nicyo nizo munyenge twagiraga nge ntarwema turaba ati uno muvandimwe nimba kubukizumu bamwemera tumusengere tumashe gusenga Eh. Wewe bamubwire ngo amahoro y'Imana ntawo ziriya no guteka mutwe. Mhm. Ibya bindi babura ibyo bagira baragize bakiyitira ngo naba ngo nabasiki kugira ngo bamenyekane amazina yabo bamenyekane. Eh. Ariko icyo nemera cyo ntabwo nemera ko uriya yije bagikozimo ntabwo nemera ibitambo byatangwe ngo kuri Teogene ko bajyanye. Mhm. Kuko yakabaye afite ibyagaragara agaragara nk'umuntu ugaragara cyukuri. Mm. Urumva je nakoranye na bikigano ndamubaza witwa ngo ni pastor yene. Wabaye pastor iryara 2018. Wimitswe nanda kuri imicyo mito yitwa Sepak muri Kongo. Kandi Sepak ni toro ikora nka depite doctrine nka depite. Mm. Abija yimika abasore Sepak. Mhm. No kwimika abagore nta mu pastor w'umugore wa muri Sepak. None se Ndiri kumi ni kwenda ndamubaza n'umuse nta mwana ugira washaka umugore byageze bite nta ikandi. Imihanda umugore nuvuga ko nta mwana ugira umugore azaza bivuga arambwira ati ndagoza tubiri cumi n'icyenda wabyaye umwana warasezeranye washize umugore mu nzu mwari mutarasezeranye cyangwa ati rwose tugurumva nyine imyuka mibi ifata ati maze kumfata mpita ntera inda imyuka mibi kuba yaramufasheho yitwa pasiteri we ndabyemera none se urumva ni iki cyaguteye kumwakira iwawe ntabwo wari ufite nk'umuntu ugikuzimu cyangwa ari wishimiye nyine ko yavuze ko aho yavuye wemewe ntabwo yavuze ko ikuzimu banyemera yavuze ko ikuzimu bandinye ko inyuma ya kamera iyo mvuye inyuma iyo mvuye kuri kamera ngenda agasenga ko ikuzimu bandinye na rutayishyire eh eh ntabwo mvuze kumarira hari niwe muntu wamwakiriye natwe na Pascal w'Imana hari uyayika kugu n'acyumvise neza cyose nagikurikiranye yaravuze ngo korode nubwo bamubona buriya turamwemera nubwo nkwanyemera muri iki gihe yavuye ikuzimu ntabwo ari ikuzimu banyemera ahubwo ikuzimu barantinye ngo nyuma yo mvuye kuri kamera ndasenga hanyuma ngo ntibabashije kumbona ikuzimu ntabwo bakwibeshyeho ubwo ikuzimu ntabwo ubwo bakwibeshyeho banyiye cyangwa uriya urabona aragiye ikuzimu wakigeshyira kwamamaza umuntu ngo yagiye ikuzimu ataragiyeyo biriya rero ko Claude atemewe kuzimu ahubwo ngo baramutinye. Wanemewe kubana ntabwo nemewe kuzimu. Iyi ngwe nemewe. Ntabwo bazambara nawe ntabwo bazambara nyirikwi. Eh numpfa uzagikuzimu. Ariko mu butaka ntahitiranye ni kuzimu. Mu butaka wihitiranya ni kuzimu pasta. Oyo butaka so butaka buri butaka yo kurenze hejuru ubukiburo muzima bado wagiye mu kuzimu. Kuzimu ni mu mwene ni mu gitaka cyo yo. Oya. Yurumba. Oya rwemwe acari kemeza rero kuzaje kuzimu. Kuko Oya, oya. Umuntu. Oya, oya, oya. Ndende kumubwira yuko yakubwiye ngo ubutaka ni kuzimu biratandukanye. Uzajya mu gitaka ntago uzaje kuzimu. Kuzimu ni hehe? Naho abantu bazajya? Niho baza niho abanyabyaha bazajya. Era abanyabyaha bazajya. Mhm. Bumvikana ko ubu ngubu ntabwo biragaragara abanyabyaha bazajya. Cyakoza ku munsi w'umuzuko bamwe bazazukira gukorwa n'isoni. Abo ni abanyabyaha. Bazazukira gukorwa n'isoni nyuma. Aho ugeze bazazukira gukorwa n'isoni birangire bagiye kuzimu.
hanyuma abazazukira ubugingo buhoraho bazajya mu ijuru. Ubu si byo ntibiri kiriya? Yego. Isura ye ukareba ukwasa, ukareba inyambaro ye, ukareba imitambukire ye, rimwe na rimwe aba yabuze nayo gutega igare. Umuntu ugiye kuzima avayo ntaba yo gutega igare bamuhaye. Yazikoze mama. Yazikoze mama amafaranga. Uravuze ngo ikuzimu habaye amafaranga? Urumva abantu bose bavuga ngo bavuye ikuzimu ngo nta bantu uze ngo abantu bose bagiyeyo ngo bavuye ikuzimu bagiye gute? None se uyu uragira ngo bamuhe amafaranga kandi arivuga ko yabigometseho? Uriya yabigometseho nawe yari afite barayajyanye. Uriya afite mukuru we w'umubishopu Paul Kagugu. Tata gutangaza amazina yiwe ariko byaranamubabaje nawe ubwiwe avuga ko nta ko atabaye atigezeho n'umubwiriza butumwa uriya ahubwo ngo yihandishira kwakira icyumba igasanze. Abaturage b'igasanze baravuze bati mwoka jimana ati siragendeje ati uyu nguyu ntitwari dusengeraga mu cyumba cyabaga igasanze. Ni uko gahunda ziteye. Ashaka kwamamara yamamara avuga ngo yanyoye amaraso ya Pastor Theogene nyakwigendera yamamara avuga ngo parapara ariko biriya byose nta kuri kubirimo biranubuka gusa. Pastor urakoze rero Imana irakwemera. Yego. Sawa urakoze cyane. Hanyuma Rwema utigeze ubu rero ntabwo bisobanutse neza iby'uriya mugabo rero. Ntabwo bisobanutse. Ingingo ya Korode. Impamvu abandi bamuha ibiganiro kandi baraba babonye n'iki? Yego. Batohoze neza asobanure atomoye ku bijyanye na Korode, itandukaniro rya Korode na Rutayisiri mu gisata cyabo kikuzima. Yego. Babavugaho iki? Abitomore neza kuko urumva yuko Korode byaramucanze ntashobora kwemeza niba bamutinya cyangwa se bamwemera mu buryo bw'uko ari umuntu wabo cyangwa se mu buryo bw'uko atari uwabo. Yego. Naho kuri Rutayisire biri clear. Baramushatse karame. Mereza Perezida w'imihanda icyo mubwira kumbariza. Yego yego Pastor. Mo Perezida w'imihanda. Ndakumva. Baraka umugabo witwa Sengimana Rize yaterese umukirisito kuri telefone aramubwira ngo urampa ngo ndumva mbishaka iki byose. Baraka. Arimo bataratemeye ejo akoresheje ikiganiro rizemera ko amajwi araye Elize yari yarayahakanye. Uca adashaka uriya mudamu nawe ngo yumve uruhande rw'uriya mudamu. Ubwo nasubize ngira ngo arimo aratwumva. Subiza kuki ufata uruhande rumwe? Ubundi no mu kinyamakuru n'umunyamakuru wemewe w'umwuga nyawe agomba gukora gufata ibintu agashyira muri balansoire. Ni ukuvuga kuzana ruya ruhande rw'uriya mugore nawe akagira icyo avuga ku bw'iki kiganiro. Karumuna hafi aho muraturanye. Ahandi hatuye Baraka niba akeneye na nimero no ku kiganiro cy'uriya mudamu nimero ze ziriho. Ntiwumva se? Kuko amajwi arahe yateretanye n'uriya mudamu ngo yateretanye. Yavuze ngo mwesuzumaga ngo umukodamu. Nuko tubafata nuko bisobanura iyo bafashwe. Reka mbabwire umva Pastor. Mwe ba pasteri muri abantu nkatwe dutandukaniye ko mufite iyo title gusa. Ndetse ibyaha mukora ni byinshi kuruta ibyacu. Niba bagufashe wasambanye, umva se? Niba bagufashe wasambanye ukaza gusobanura impamvu ngo warurimo ngo waruri muri teste, wowe uri Satani uri kugerageza abantu se? Uri Satani cyangwa uri Imana? Niba ufashwe saba imbabazi. Umva? Niba ufashwe saba imbabazi ibyo bintu byo gukata. Pata ko twari twanyuje kuvugana umpamagaye ute? Umva Pastor? Uyu mugabo yarafashwe amajwi aranayemera, igikurikira ni ugusaba imbabazi. Ibintu byo gukwepa ngo yari arimo gutestinga indaya arabishinzwe.
Nibyo mwahamagariwe no mu butumwa mwahaye we hari ubwo birimo. Eh iyo ufashwe uremera uti ndafashwe nabindi. Yaravuze ngo wifuza umugore wunda atari umugore ngo bayamaze gusamba. Cyane rwose. Nuko bimeze. Asatana mo presida wa barabara. Urakoze cyane. Karade. Umura nuko uwo mudamu nzajya humura. Yego. Uba katashina kure cyane. Ahubwo wowe. Ugomba gufata Elise n'uya mudamu uhandura umwuka akumva urundo wamara kurubuka ukabwira ati ukabwiriza ati none ndashaka umwicara kuri kate. Kugira ngo ubutumwa bwiza burusheho kwamamara Elise avuga ati mada nakoze amakosa yo kugutestinga ndi umukozi w'Imana nagombaga kubimva ihandi byawe. None aho kujya ngo bihambe ahubwo nabigusubijemo. Ese pasta uzajya mu ijoro? Uzajya mu ijoro? Ariko wajya ureka tuzura kaboze. Njye nari ndangije kuvugana nawe uhamagaye ute? Urakoze Imana iguhe umugisha. Oya nabyize mbere y'uko mbatizwa. Ntabwo nzarimbana nawe. Buri wese azaba afitiye korari. Buri wese azagiriye korari. Pasiteri Rwema nakwigisha. Ubu ni pasiteri namwimitse ni pasiteri. Niwe wamwimitse? Naramwimitse. Reka dukomeze ikiganiro. Pasta Claude twari twarangije kuvuga nahamagaye ati hanyuma Rwema wowe uragira uti ribu ntibyinjiremo ariko warangiza ukavuga ngo wasigaye bishobora kumuteza uretse kugeza igihe habayeho intambwe zo kwinjira mu cyaha yego nibwo ribu yatangira kubijyamo kugeza iki gihe biracyari ibintu biri mu myizerere kandi myizerere y'abantu ni ntavogerwa itegeko shinga rirayiproteje umuntu niba yiyemerera ko akorana n'imyuka y'ikuzimu akaba afite n'abayoboke ubona ari gusakuma hirya no hino nanjye ubwanjye mba ntarinjiramo ribu yinjiramo itese nose we ujya hano mbere ya ribu ndi perezida w'imihanda ni perezida w'imihanda ntarinjiramo ribu yageramo ryaha none umugore wa Theogene wajya kwigendera pata Theogene yavuze ati igihe mwampereye mwandetse ko ibyo mwakoze bihagije ubwo yavugaga abo bose nawe urimo yego ati ibyo mwakoze nabarwemo byose birahagije ati murekera ari ubwo ibyo nakoze njyewe nibi nuko nasesenguye ndumva ari cyo nakoze gusa yego uvuga ngo Theogene ngo yarizize ngo ni urupfu rw'ubusazi yego rushingiye ku yarizize baravuze ngo urapfu rwa Theogene aho wahazana cyangwa nawe urasesenguye ndasesenguye urasesenguye utigerekaho ibintu biremereye cyane kandi atari ibyawe kuko byagukoraho urumva yego uyu mumama namwitegereje yakoze ikiganiro ku isimbi yego afite agahinda cyane sibyo cyane kandi kuba umuzanye urumva uri ubundi nimwe mu mukorera amakosa gute sibyo gute mutwishyura amafaranga mukadukura mu ngo zacu sibyo yego mutuzanye ngo tumuvugeho yego kandi nta nubwo muba mwatubwiye ngo niyo topic yego sibyo urumva nimwe mutera ibibazo muri make Yesu yaravuze ngo nta wabuze ibisitaza kuza urumva yego ngiye kugusomera n'uwo murongo ariko abize n'abazabonishana ushatse kuvuga ko intandaro ari twebwe rwose nuko abwira abigishwa be inde ngo ni inde yesu nuko abwira abigishwa be ati nta cyabuza ibisitaza kuza urabyumva yego ni muri Luka igice cya 17 ku murongo wa mbere ari kubizana azabona ishyano yego ugiye guhitamo rero kuri mikoro navuze ibintu
bisitaza madame wa Théogène yego namubonye arababaye uriya mudame nuko arababaye pe kandi koko igihe cy'umwaka ni kinini cyane atabona gahembe muwo mutujyana tushingiye kubivuzwe muri Luka igice cya 17 ku murongo wa mbere ibisitaza abantu ibisitaza madame wa Théogène urabivuga sibyo nuko Yesu abwira abigishwa be ati nta cyabuze ibisitaza kuza nahame hamwe rwose ndakisubiramo ijambo ry'umwami wacu niryo rikomeye kuruta iry'undi muntu wariwe wese sibyo nababaye cyane mbonye akababara afite yego sibyo ariko ijambo ry'Imana rimugezeho uyu munsi mu kanwa ka Yesu Kristo ubwe kandi avuga ko amwizera muri Luka igice cya 17 ku murongo wa mbere ngo nuko abwira abigishwa be nuko Yesu abwira abigishwa be harimo na madame Asiya ati nta cyabuze ibisitaza kuza urumva na Yesu ubwe ntiyabibuza kuza yego nahame hamwe rwose natera agatebe gusa ubizana yego azabona ishyano ibyamubera byiza uzana ibiki ibisitaza ubona imbaraka arubeye nuko yahambirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja ntabwo ari ngerwe ninde wampamagaye njyewe nigeze nguhamagara mufate meseji yanyu Albert ahagarariye abantu bose batumira Rwema akaza gusitaza Mama Asia. Mama Asia message iramubwira ngo nta kintu yakora na kimwe ngo Rwema ataza kumyana. Nubwo bamwe numvise bamubwira ngo najye muri ribo. Yego. Ngo nibimunanira ngo bazamugirayo. Urumva nta cyabuza Rwema ni president w'imihanda. Na Yesu dorada bivuze. Mu byanditswe byera. Arabifite haba mu cyumba haba muri saro hose no muri we birimo yego nta cyabuze ibisitaza kugira gute kuza ariko ijambo ryihumure ravuga ngo ubizana azabona ishyano banyiri kamera bose batumira Rwema ntabwo ndiyava mu rugo nijyanye kandi ntabwo mva mu rugo bambwiye ngo n'icyo uri buvuge yego kuburyo nanabitekerezaho rwose nkavuga ubwo sinkigiyeyo kugira ngo ntaza gukomeretsa Madame Pasteur. Siko bimeze. Noneho rero Yesu aramuhumurika avuga ngo uwo wazanye Rwema ku mihanda akavuga ibintu bikomeretsa mwana wanjye mwihorera azabona ishyano. Icyoroshye kuri we ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja birutwa ko yagusha umwe muri aba batoya nka Asiya. Rero Asiya ikintu asabwa ni ukwirinda kugwa. Urumva agushijwe nibyo babandi yabwiye bose ngo barekeraho kandi ijambo ryakubwiye ngo na Yesu ubwe ntabwo yabihagarika Yesu yabivuze ntabwo yabihagarika mwana wanjye hamahamwe tera agatebe niko acura abantu be afite umugambi kuri wowe afite ibyo azagukoresha humura Rwema sinkwanga yego ntabwo mwanga ahubwo gerageza ucukumbure yego umva utega amatwi neza ibivugwa bivuye mu kanwa k'uyu mugabo utaruzi ko bari bunamuhamagare urumva ntago tubabwiye ibyo muvuga ikibazo cyabajijwe kigomba gusubizwa kandi neza ariko nyumva yego nge ntabwo ndi umuntu uca ku ruhande w'ikibazo cyabajijwe ngisubizwa neza n'abarimu banyigishije barabizi uwo nasubije nabi amanike uwampaye amanota ye kubwo namusubije nabi amanike amashuri yose nize araswe sibyo uwo nasubije nabi amanike rero mwebwe mufite ingorane ni mwebwe bisa nkaho madame Asiya yayobe wababwira yakagombye kubwira mwebwe muba mutujyana hehe ese ntabwo processing amagambo navuze ngo wumve yuko ari bumukomeretse uyasohorera iki noneho ninge we editinga ninge ne editinga ibyo navuze oya
kuki utabyeditinga ngo bikuremo kuko twatwangije gukora ikigano ntumbire ngo kano kano navuze kuki ninge kubwira no hamagara madame Asia mubivugane uti umva ibi bintu umuntu avuze bije hanze cyangwa cyihore none Rwema nkuko bamugira inama yo kubajyana muri libo eh kuko naje guteranya abo bantu bishobora kugiraho ingaruka yo kugezwa muri libo gusa uwenza kwibuka ko ambwe ko kuri libo horayo ariko nawe ngushyiramo kuko waravuze uti no mugabo Pastor Théogène urupfu rwe yarugizemo uruhare rutaziguye kurikira ubyumve neza yego iyi ni gute yisanze ibugande ahantu imodoka yamugongeye cyagenze gute ntangira ubivuge twumve yagiye atwaye yaragiye gukora iki yagiye kuzana abantu bavuye muri Amerika gukora iki gukora iki numva ngo baragiye gusezerana mu buryo bwa magendo ngaho ta none usubura cyambaza iki kandi ibyo bintu ntabwo bigomba gutuma ntera n'intambwe imwe kuko ni ibintu by'amanyanga ntabwo bigomba gutuma ntera n'intambwe imwe ngo nge kubishyira mu bikorwa yego niba ari ukuvuze ni wowe ubyivugiye nakamakuru nange ntabwo ari nge yaguhaye urumva niba ari uko bimeze uragira ngo kandi mbikore wike ntabwo wumva ko intambwe zose ziganisha ku rupfu yaziteze haraburamiyi iyo kugera apfuye niyo kiburamo niyiheze niyihe ntambwe iburamo kugira ngo abe yaragize uruhare mu rupfu rwe oya ntambwe iburamo nuko atiremye yapfuye umunsi we wageze ntabwo yabigizemo uruhare ahubwo reka mbahe message urumva abantu bose bagira uruhare mu rupfu rwabo siko bapfa bose siko byemera yego haru wabigerageje ejo bundi ati ndapfana n'umugore n'umwana arakinga aratwika ibyemeye ntago byemeye ntabwo byemeye ntabwo ariko byemera buri gihe kubera iki icyambere ni cyuvuze umunsi wo gupfa ntabwo wari wageze yego urumva kugira ngo umuntu apfe ni ibintu bingahe bitatu iyo uvutse ubugomba no gupfa nta muntu wapfa atavutse no mu kinyarwanda baravuga ngo hapfu wagize ute hapfu wavutse urumva yego kuvuka bihwanye no gupfa hasigaye gusa igihe bizabera aho bizabera ahantu bizabera n'ikizabikora n'ikizabikora bidahuriye aho ari bitatu byonyine kimwe kikabura ntabwo byemera ariko bishobora kuguza igihe nk'ubu uyu mutipe Bowazi habuze igihe ibintu byose byari byuzuye umuriro uhari nabo bahari ntabwo ahari igihe kirabura urakurikiye igihe cyabuze cyaburiwe irenge uraza kwihangana ndacyarwaye uze kuvuga ibintu bitanu nanjye nirwariye ino ry'agahera urumva kandi akiyongeraho yuko nanjye nuko rwose nirwariye ino ry'agahera ariko ibintu mvuga umuntu utabona ubwenge burimo nta kintu nabikoraho rwose niko nkunda kubabwira sibyo hanyuma ijambo riratubwiye rwose muri ruka ko uyu mudamu akwiriye kwituriza ahubwo agahagarara ku izamu rye agakiranuka kugeza ku munota wanyu mu gihe byabishyira ubuzima bwe mu kaga nubwo bitagize ibyaha numvise avugamo ibintu by'ukuntu ngo ashobora kwiyahura akomeje kumva ibi bintu muri icyo kiganiro bakimpaye cyose ndacyumva kuko bavuze ko ari njyewe cyateguriwe n'abandi bakeye ariko ku isonga yari njyewe yego urumva nacyumvise pe uyu mudamu ndamukunda ndetse cyane urumva yego nta kintu ntakora ngo anezerwe ariko ibyo nkora biramubabaza mumubabariza iki kwa rimwe mu nzana muba munjyana ese muba mwabuze ibindi bintu navuga ubu njye nshobora kuvuga kuva mu gitondo sibyo yego kuva mu gitondo navuga nkageza nimugoroba mukarambirwa mu gataha yego ntabwo muba mwabuze ibyo mumbaza bindi muhagarike guhera kuri wowe muhagarike kugira icyo mumbaza kuri uriya mudamu kuko arababaye rwose pe kandi akwiriye agahenge nk'uko ari kugasaba wemeye kukamuha ahubwo icyo kibazo mbajije uraki
kuko ni wowe utuma yego nabanyiri kamera mwese muntumira nimwe nimwe nyirabayazana kandi niba mwumvise message babwira ngo icyoroshye kurimo ni ukubohwa urusyo runini ku ijosi tukabaruha mu nyanja yewe nta kibazo nteye yego kuko nta wambuza kuza kwicara ku mihanda ijambo rya bivuze yego na Yesu ngo ntabwo yampagari ngo tureke kureba icyo asi yari bubi hagarara hagarara gatoya winyobya kuko biri kugutusha ngo utangire kunyobya nta muntu numwe wagira icyo abikoraho na Yesu yavuze ngo ntacyo yakora ngo ntaza ku mihanda ngo nkomeretse abantu basita yego usi ngo ahubwo ngo hagowe hazabona ishyano abanzana ku mihanda ngo kiboroheye kuri bo urumva ni ukubohwa urusyo runini ku ijosi bagatabwa mu nyanja sibyo njyewe hari ikibazo wumvise bamvugaho mu ijambo hari ikibazo wumvise muri iri jambo kindeba nabi kintunga urutoki kirimo ntagihari kandi njye ngomba ngo kuza igihe cyose bagukenere igihe cyose bankenereye ngomba kuza niko ijambo ryavuze mujye musesengura mu processing umwuka wera basa niba mwumva bidahagije n'umwuka wera abasobanurire sibyo ikiganiro rero ku ruhande rwe niho tugeze yego icyo asabwa agomba kuguma mu ruhande rwiza yego za ntambwe yavuze byashobora gutuma yiyahura aramenye rwose aramenye ataziburira ubugingo ku bintu biraho gusa biraho yego ikiganiro gutegurwa rero cyateguwe n'uwakimuhaye nawe bari kumwe cyangwa n'inyiracyo yagiteguye cyateguwe n'uwamuhamagaye ntabwo mama se yavuye mu rugo azi yuko ari ndabazi mwese uko mukora mu nyungu zanyu ni ukuvuga ngo rero ibyo ukora mbere na mbere byawe bibabaza wateguye ikiganiro yes bikagera kwa gite niko bimeze niko bimeze niko bimeze umubarize iki ntabwo mbizi ndaho kugira ngo nsitaze abantu sibyo kitubi gitaza ko bane ndaho kugira ngo nsitaze abantu kandi abazansitaraho bose bazavunagurika yego niko bimeze mwirindira ibuye yego sibyo uzari sitaraho wese azavunagurika reka ariko uwo rizikubita hejuru we azahita azahinduka ubushingwe reka turebe turetse kugera kuri kesi cyangwa se kuri kadere y'uko yakiyahura kubivuga biherekeza ntabwo twiriwe tuhagera impamvu tuhamenshoninze nuko nawe yahavuze yahivugiye ariko turi kumukomeza tumubwira ko ijambo rifite imbaraga rwose Luka 17 umurongo wa mbere ryamuziye rimukomeza rinamubwira yuko ibi bintu byo gusaba gahenge bidakwiriye ko ntabwo azabihagarika nta kintu na kimwe cyabihagarika urumva ahubwo urumva icyo akora asaba imbaraga yego kandi arazihabwa erega n'uyu mwaka ushize ni ukubera izo mbaraga zamubaye hafi rero ntizizamutererana ntekereza yuko hari n'ahandi hantu yavuze rwose ibintu nanjye nemera neza ngo iyo uzaba ukomeye unyura mu biki mu bikomeye nari gushaka kwivutsa ko azakomera arashaka kwivutsa gukomera uzi ukuntu gukomera biryo arashaka kwivutsa gukomera kuzaba ukomeye kuko icyo gihe uramutse wiyahuye nk'uko avuga akiyambura ubuzima sinzi umwuka wamuvugishije kiriya kintu yo gatsindwa ndamuvumye uwo mwuka nako ndawuvumye yego kuko si umwuka wera wabimuvugishije ibyo ngibyo ni imyuka ni ya myuka kandi yo gatsindwa urampanganye nayo urumva yitambitsemo urumva ishobora no kumugira inama kuko aka ariko niba ashobora kubiprocessing akagera naho abivuga ni ukuvuga ko arwana nayo kenshi akanayinesha nakomeza ashikame ndetse naraye musabiye kubona cyumvise nijoro ngo Imana imuhe imbaraga zikomeye ziyongera kuzo afite zindi akomeze ahangane ahangane kuko iyo myuka iyikujemo ikakubwira wowe baraka ngo unumire
kandi ikagwa topic ngo mvuke ukabaza ikibazo no mukunyobora ntaga ari imyuka iginyobora ngo guhamagane umuntu umuntu ntacyo yakora ngo imyuka itamujyamo urumva ahubwo ikosa yakora no kwemera kwimukoresha ibyishaka byose tuyoborwa n'umwuka abatuyobora hehe mu nzira yo kunesha ikibi n'imyuka yacyo ntuzongere guhakana rero ngo imyuka ntiza iraza ahubwo kuyihakanira nahawe sibyo nkuko nabikubwiye nawe kandi urabizi neza niba utabizi ubihakanira aha ntabwo wabura ibintu nganiriza umunsi wose kandi nge sinakama hatajemo uwo mugore yego umuzana umuzanira iki urumva ari wowe wabyibwirije kumuzana ahubwo n'umwuka yakuyobora ndetse wumve n'umwuka yakuyobora ukamuzana kugira ngo yumvire ijambo bisa nkaho ataryumva atanarize yego iri jambo rya ruka 17 umurongo wa mbere iyo ajya hari akavuga ati mumpagahenge murekeraho birahagije ibyo mwakoze birahagije kandi akanyuranya rero n'ijambo yego ijambo rimubwira ngo nta muntu n'umwe n'uyu wababuza kuza wabyuvise yego nta muntu n'umwe wababuza kuza ahubwo bariya babazana bari mu kaga gakomeye bari mu kaga gakomeye ubwo uravuga abazana abazana batwese na barugenda abariya bose rwose icyoroshye kuri mwe numva task nyinshi ni mwebwe iriho yego ni ukuvuga ngo mugomba kwisubiramo mwebwe mukavuga muti ni gute twakora ibiganiro byubaka uriya mubyeyi yego kuko numbaza ngo kabiri kongeraho gatatu ni kangaye nkavuga ko ari karindwi uzavuga ko amafaranga yawe yapfuye ubusa ariko numbaza ngo kabiri kongeraho gatatu ni kangahe nkavuga ko ari gatanu uzishima views zizaboneka ni cyo bampamagariye urumva urumva ni ukuvuga ngo wowe uko rero uhita wishyiraho akaga gakomeye ukuziyarura ni wowe ubizi twabonye yuko Imana yacu nta ruzitiro ishyira mu mahitamo y'umuntu ku nzira igana mu mwirimbukiro uba uri mu mwanya wo mu ruhande rw'Imana ariko nta ruzitiro ruhari rukujyana mu mwirimbukiro isaha yose ushakiye wivana mu kaboko k'Imana ukisanga kwa satani no reka nkubaze no ngundi mubare kandi satani yishyireho iki uruzitiro ngo utaza kuvayo kandi reka nguhe mubare kandi uteranye neza yego urakeka utegura ikiganiro aha barate kandi atari bo babavuze mubare uteranye neza ndawuteranya neza cyane iyo uyu utegura ikiganiro yego azi neza ko nta ruhanda bogamiyeho ni nako mwiyita yego ku ruhande rwa sekibi no ku ruhande rw'umucyo akibera hahandi hagati ngo ari kuba netre n'ukuri nako kababaro ntiyakumva ni nayo mpamvu ijambo ryamanutse ruka 17 ku murongo wa mbere rikambwira ngo mubwire nti uzabona ishyano ikiruta kuri wowe nuko waziri kwa hurusyo runini uwo munyamakuru utegura ibyo ngibyo bibabaza waterekwa hurusyo runini bakakujugunya mu nyenga ntabwo ugomba kumenya muri make ibyuba monetre ibyari byo kuko Imana ntabwo ishaka ngo ube netre nukuvuga ngo abanyamakuru bizagorana na cyane ko babona umugabane mu bwami bw'ijuru oya wivuga bose kurikira bavuze ngo bizagorana ariko ntabwo nivyeze mvuga ngo ntabwo bizashoboka ari kuvuga bamwe ariko abanyamakuru bamwe mu banyamakuru bamwe kubera iki none abanyamakuru bose none ubyumve neza bizagorana ntabwo mvuze ko bidashoboka yego bizagorana ko hari abazaboneka mu bwami bw'ijuru kubera kuba netre kutagira uruhande babogamiramo kandi hagati y'intambara y'ikiza n'ikibi ugomba guhitamo ntabwo Imana ikunda akazu yazi ntukonje ntubize nuruwo kwa satani nuruwo no ku Mana ngo uraba netre ugomba kumenya ibyubamo netre ibyari none igihombo cyangwa inyungu Sabe yaba afite mu kuvugwa nawe kuriya ubona ari iki hari umuntu umuvuga nabi
Simbi iyo buvuze ibikumukomeretsa bari bibi bwo ngubwo kamembo. Ntabwo nzi niba hari abantu bumvuga nabi. Ntabwo nzi njyewe niba hari abantu bumvuga ibitamushimisha. Iyo tuvuga ibitamushimisha ntabwo twe tubereho gushimisha wibuka ko twebwe ariko se kubwiriza umuntu umwe rero ni ikibazo gikomeye kandi baba ku mihanda bo bumvise kare kubwiriza umuntu umwe ni ikibazo gikomeye ku mihanda bo bumvise ko nta kintu wakora wowe uremera ndetse ukabitangaho n'amafaranga kugira ngo mboneka muri intebe Teri biri buvugwe bisubiza icyo wabajije uri responsible still uri responsible wabyo yego uri kunyumva ni nayo mpamvu bababwira ngo nari ibigi babwira ngo mweditinge yego ntibibabwira iratubwira eh ngo umuntu ufata ibintu agahita hurutura nta chief editor agira niba atamugira ni gute yahisa bisohora uri kunyumva twebwe ntacyo wakora ngo tutibona niyo mutabishaka sinzi ikibashyigura mu gitondo mugahamagara ngo aro ngo umva ngo ngwino tumaze kuhagera rero niyo umarumira imibare yawe uzi n'igisubizo ushaka yego kandi tuguhaye kitari cyo twabibazwa natwe ubwacu kuko twatanze wrong answer noneho reka ngundi mubare nabwo mpa igisubizo gihwanye nawo kiguha rwose yego ni benshi bavuze cyane kuri amubyeyi inama gutegurwa ikaba ari wowe iganishaho ko ikiganiro kirakorwa intego ari wowe ubwo impamvu warayimenye ushobora kuba ari ntayo namenye nta nubwo nshinzwe no kubimenya ntacyo nakora wibuke ko ntacyo nakora ngo bitaba yego ntacyo nakora ngo bitaba ahubwo nge nkontrola ibyaba nta nta gakofi bacuruza baragacuruza byanze bikunze ahantu hameze gutya se arahari byanze bikunze ikiganiro batumye nseka nimaze iminsi mbabaye ariko ubu ntujye nkumbura cyane rwose cyane ntacyo nakora ngo iyo nama ibe umunota itangirira simba igiramo uruhare n'uwirangirira n'igihe bakoreye ikiganiro ntabwo mbizi sibyo yego inama niyo gushishikariza Asia kuko niwe ubifite mu bijyanye no gutanga ikirego urega agomba kugaragaza ububasha urumva n'inyungu afite mu kirego yego iyo habuze ububasha akabura n'inyungu ntabwo ikirego cyakirwa ubwo rero abantu bavuga ngo Asia yanze kurega Rwema ngo bo ngo Asia nabaho uburenganzira bagende babyikorere ntabwo bishoboka nabyo niba Asia Rwema yaramukomerekeje tujure umuntu ugomba kujya kurega ni Asia yego kumuhatira kujyayo rero ni kwakuzana rero bisitasa yego uraje ngo nsitare njyewe kandi ni handi nanjye ndi igisitaza uri gushuka umuntu yego wibereye mu nzira ari gucurwa n'Imana ngo izamugire ukomeye kandi ukamushuka mu nyungu ebyiri kugira ngo nubona hari ribu yampamagaye niko abantu bifuza ribu impamagara kenshi gashoboka ni ukuvuga ngo tugiye no mwirushanwa nta muntu wandusha kwitaba ribu abantu bumva baragiyeyo kenshi bazaze tukora iryo rushanwa sibyo Rwema ko numfite amakesi menshi kumvikane nyine nimwe muyazana kandi ntacyo nabye umva ibuka iki kiganiro topic umurongo teme y'umurongo yamanutse ruka 17 umurongo wa mbere nta wabuze nta muntu n'umwe na Yesu ubwe ntiyabuze ibisitaza ntibishoboka nta kintu nakora ngo mutajya kuri ribu ahubwo birangira bite nicyo dukwiriye kureba birangira bite njyewe ntabwo najya muri kuri ribu nijyanye ntafite iherezo ry'ikinjyanye mu ntoki urumva urakurikiye none muri gushuka Asia bari gushuka Asia ariko Rwema turebe nk'abantu da tureke kujya ku ruhande rw'uko akomereka
ntago haba harimo gushinyagura umuntu wagiye ushobora kuba utazi terime yo gushinyagura icyaricyo numenya definition nziza yo gushinyagura ukayimenya neza uzabone kumpamagara okay nze kwishakisha ubutanza guhamagara nayimenye wayimenye hanyuma rero reka tujye dufate conclusion kwingiye bibiri iravuga tukira aho ngaho mu byahishuwe 13 none 3 ku murongo wa 2019 gutyo kugeza kwa 20 ngo abo nkunda yego abo ngira nte abo nkunda ndabacyaha nkabahana ibihano abonanga abo nkabihorera yego nibuze ubwenge rero ujye wumva ibyo nkubwira kuko ndagukunda yego nabo nacishije akanyafu kuri iyi mihanda mwese nuko mbakunda yego ndanabacyaha nkabahana iki ibihano kandi igihano sindabona inkoni itaryana rwose iraryana muri ako kanya birakurya ariko nyuma y'igihe runaka bikazarangira nta kibazo ukavuga uti yo ya nkoni dora kamaro kavuyemo ukaba bishoboka ko waza no kunshimira ko nagukubisa akanyafu cyangwa ko nagukanguye aho wari usinziri ubwo dufata umwanzuro kuri ino nkuru wowe n'umutima wawe murahamanya ko ntacyo ugomba kwishinja wakoreye Asia cyamugeza ku rwego rw'uko yiyahura ntacyo cyakora mwe mwarabikoze byinshi zekumuna nukuvuga iyo mutanzana imana kitubuza guca imanza nka bo babimucamanza kuva iki kiganiro cyatangira kugera kigeza imana yakubujije guca imanza yabikuburije mtakira uwo murongo turewe maze nkunda ukuntu umubeshyera imana nzajya mbafata mbacakira nshakira uwo murongo ubunshakira ubumbwira ntago ndi kwibuka n'uwibuka nanone tuzahagaruka twicara dusesenge kandi nyibutsa imana nyibutsa umurongo imana yatubujije gucamo imanza muri matayo hehe mu bice birindwi ubwo ubwo njyewe mfite umwanya wo guhera ku gice cya mbere nkasoma agera ku cya karindwi ku murongo wa kangahe haravuga muri matayo ibice birindwi umva reka ngubwire uvuga uti matayo igice cya karindwi ibice birindwi ubuvuze ngo mpere ku cya mbere n'icyaka matayo ubutumwa bwiza bwa matayo Yesu Kristo bwanditswe na matayo yego urakoze cyane murongo wa kangahe urabifashe neza nuko uzajya uvuga kubera yuko nzajya icyo gihe mfata bibiliya ngere ku gitabo cya matayo mpite mfata igice cya karindwi ngere ku murongo nsoma ariko iyo uvuze ngo ibice birindwi ngomba guhera ku cya mbere ngasoma n'icya kabiri ngasoma n'icya gatatu nagera ku cya karindwi ahubwo nkaza guhagararira kuri wa murongo wavuze ibi bintu ni ikosa rikomeye cyane mu misomere ya bibiliya kandi bikwiriye mu bantu bose bigisha ijambo ry'Imana none ngaha mpave yego urumva ntaza kugeraho kese yuko abantu bajyanwa muri libo ku cyawe giti nk'umusesenguzi ukaba n'umunyamategeko nta kosa nta cyaha ubibonamo wowe nta gihari yego tujye ku muntu rero washatse gupfa kica n'umugore n'umwana aho bapfira hahari n'ikibica cyabonetse ariko akaburigi uriya muntu washatse kwica umugore n'umwana ariko igihe yabishatse yarabikoze biranga oya bita ushinze umuntu kandi yarabikoze ntiyatwitse se kubishaka urumva ushaka kwica umugore n'umwana yego nta gikorwa na kimwe kigaragara kibishyira mu bikorwa nta gihari kugeza ubu nta n'umuntu ubibona biracyari mu mutima we mu mipango ye